Tuba twibereye mu buntu bwose. Ndakubona ariko nawe iki. Aba agomba gukora nta bintu by'imikino. Kabisa. Musa, none se? Wallahi je ibyo Tuba bintu twibereye mu busiporo. Ibyo bintu mbishoboye man, nanjye ndabona ari fresh kabisa. Sana. Gusa mera abona ibintu abagabo. Sana, reka tuba turi kubicira turakora. Cyakora ubu ntagenda yitunda. Sana. Wallahi nanjye cyakora. Ese man, wagiye ukora we komba ndeba utabyitaye? Hafi man, ibi ntabwo njyewe nabishobora kabisa. Eh. Ariko cyakora ngannye gutya 100 bahita bapfa, najya njya utwana. Sha, nawe utwika rwose. Ni ukuri najya njya utwana byataye. Ibi ni ibintu byacu. Ubu ngubu mera agenda yidunda kubera ibisoro afite. Ese igihe mwakore ntabwo musoza abana? Twebwe ntabwo tujya turora, twebwe umusirikare ntajya ananirwa. Ah, wallahi ko bajya bambwira ngo ibi bigoro ni ninde uri gukomanga? Aturutse heza. Mama, wiriwe. Yego mama. Amakuru yanyu? Ni meza mama. Hano hari umuntu mutari muzi rero nagira ngo mbabwire. Aka kagabo se ni akahe? Uyu mugabo ni papa wanyu. Usanga bita sasura. Papa wacu turamuyobewe. Uyu ni papa wanyu kandi ndagira ngo mbabwire ko ari bunarare. Ibi nibyo nanga byo kuba aha ngaha Papa wo rwose. twamushyize turaza aka kagabo tukazi mu bicogo gakina biyari kwa Masudi. Ibi ni ibisimba, ni ibisasu uzanye hano. Ntabwo mumuzi. Muramuzi? Ndamuzi, aka kagabo ni n'akaboko. Inshuti yanjye akaba ari na papa wanyu. Mwana wanjye, jya ugira ikinyabupfura. Mama, nawe ntutubeshye, ntabwo yari papa wacu. Uvasha uyu munsi ndi papa wanyu. Ubu si ikinyabupfura mwakineye he mu gishanga, Umva mu nkubwire. gihuru kijyana n'amazi. Wumva nkubwire. Nanakubone kidogo. Se mama, kuva ryari? Nta hantu ukaza hano mu biryogo zatara inyota. Erega Aka ngaka man. Ndakazi, nanjye ndakazi. Uramuzi nyine, ariko ni papa wanyu. Papa wacu. Uyu ni Aka inshuti yanjye. kare. Uyu munsi nabaye papa wanyu. Uyu munsi. Umva nkubwire petit frère. Umva nkubwire petit frère. Aka kagabo ntabwo kemerewe kwinjira mu nzu ya mama, siko bimeze? Niko basha. Yewe ndagiye, ariko noneho ngasange mu nzu ya mama. Niko basha, ikinyabupfura mwakineye mu gishanga. Mama, njye ntabwo nshaka akagabo kinjira mu nzu. Ndagiye, ariko petit frère, aka kagabo ntikinjiye mu nzu ya mama. Ntazagira n'umuntu unsura koko. Ibi ngibi nibyo njyewe nanga. Mama, navuze ngo umugabo ntiyinjire mu nzu yawe. Kare turi kumwe. Ibi nibyo nanga njyewe rwose, bituma nanaza no kuba Umva aha rero ngaha. mwabana mwe, ntimukajye mushaka kunyobora, ndi umuntu mukuru. Uyu ni umushyitsi wanjye, ni inshuti yanjye, akaba ari papa wanyu. Mujye mwubaha kandi mugire ikinyabupfura. Udasobanutse. Arasobanutse. We, Reka reba, udasobanutse. reka reba ahubwo twite. Kandi ngiye kuryamana na mama wanyu. Ntihagire uza gutora umusurira hariya. Ngenga sana. Bizakugaruka. Baby, uzi ko aba bana birakaje umuntu Bihorereye, bihorera abana. Batuma tuva muri mudu. Kuko abana ntabwo bagukura muri mood. Muri mood bigatuma satani akugira akakwinjira. Ntabwo bagukura muri mood, aha ni iwanjye. Ariko ufite ikihe kibazo? Wayahumura rwose. Jesus is Lord. Ayé mi tèmi bá mi. Apostle will hear of this. Ibi ngibi byago, ibi ngibi nibyo byatumye ubundi ntaba n'aha ngaha muri uru rugo. Ariko mama, mama koko. Petit frère, bigenze ute se? Uzi ko mama yatangiye? Kagira inkuru. Kaki ka kagabo kamutangiye. Kamutangiye man. Bigenze ute? Kagira inkuru, ngaho mbwira. Safi yarafure akagabo. None si kakagabo kinjiye? Gahwemo kinjiye muri aka kadufunganye icwanga hano, twarwanye hano. Ariko wowe wakizwa n'iki na mama? Umva rero. Batanze itegeko, nta cyabihindura. Reka. Iramubwira ikintu dukorera. Ikore grand. Cy'agasuzuguro muri uru rugo turamwaga. Reka nze mbihane ikindi kumva. Chéri, ibi byana byawe uko birimo bitora ubusurira doho, reka nze mbanze mbihabye. Oya, ariko ntushwane n'abana. Oya, ibi byana bisigaye binywa amatabi. Ugize ngo byose, mbanze mbihabye. Ah.